Mwiza muri we. Yesu niwe wuguruye. Yesu nashimwe, bene Data. Imana yo mu ijuru ibishimire. Uyu munsi wa none nejejwe no kubabwira ngo Imana yo mu ijuru ibahe amahoro kandi bakomereze amaboko. Nkababwira kandi ngo abari mu bihugu bitandukanye, abari mu bihugu bya kure, abari hafi, ndetse n'abari hano mu Rwanda, nkababwira ngo Imana yo mu ijuru ikomeze ibishimire kandi ibahe ibyo muyisaba byose, kuko ni Imana ishobora byose. Uyu munsi wa none tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, ibice byaho 29, ku murongo waho wa 11. Haranditse ngo: Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Imana yo mu ijuru itwishimire. Uko niko Uwiteka Imana avuga. Imana yo mu ijuru iduhane umugisha. Bene Data turi kumwe, nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none ntabwo uzigera wicuza. Umunsi wa none ntabwo uzigera uvuga uti: "Kubera iki nakurikiye Imana aribyo nahisemo?" Mu gitondo cy'agakiza nzagera muri iryo rembo. Ahubwo uzavuga ngo gukurikira Imana ni iby'umumaro, gukurikira Imana ni ibyo kwishimirwa bitewe n'ibyiza uzaba umaze kubona. Imana yo mu ijuru iravuga iti: "Nzi ibyo nibwira kubagirira." Ndabizi neza. Mu yandi magambo niko Imana itubwira. Ntawe ngomba kubaza ngo nkore gute cyangwa ngo mugishe inama. Imana yo mu ijuru irihagije, ibintu byayo irabikora kandi itwifuriza amahoro, ntabwo ari ibibi. Kuko nzi imiterere y'ibiri mu isi byose kandi nkaba nzi ibyo naremye, nzi ibyo ngomba kubagirira, kandi irabitubwiye ko ari amahoro. Imana yo mu ijuru ikomeze itwishimire. Imana yo mu ijuru rero ishoboye ibintu byose, ndetse ukuboko kwayo ni kurekure ku buryo n'ikuzimu ibasha kuhagera igakora y'ibyo ishaka. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Umwana w'umuntu we akunda kwicira inzira aho gushaka amahoro, ugasanga ari kwirwanirira, ugasanga ari gukora ibyo ibihuje n'iby'irari rye. Ariko Imana yo mu ijuru yo ntabwo ari uko nguko ibishaka. Imana yo mu ijuru iba ishaka ko ihereza umuntu amahoro, umuntu akabaho, umuntu akaba muri yo. Imana ni ikibishaka. Naho umuntu we agenda akurikiza iby'ubwenge bwe, ndetse akaba yakora ibinyuranyije n'iby'Imana ishaka. Imana yo mu ijuru ikomeze itugirire neza. Kandi uko umwana w'umuntu agenda akora ibyo ashaka, niko nicyo kizatuma nyuma azicuza, akavuga ati: "Nabikoreraga iki? Kubera iki nakoze kuriya?" Imana yo mu ijuru ikurinde kuzicuza, mwene Data. Umunsi wa none ndakubwira ngo kora ibyo gukiranuka, ukore imirimo myiza, ugire ubuntu, ugire ingeso nziza, ubane n'abantu amahoro, ubundi wishime iteka. Imana yo mu ijuru nayo izaza mu buzima bwawe kandi izakugirira neza. Imana yo mu ijuru hari ibyiza yateguriye abantu bazabasha kwihangana kugira ngo batazicuza iby'ubuzima baciyemo bwo gukorera Imana. Mwene Data, nakubwira ngo ku munsi Imana izahemba abayo ntuzicuza nuba maso, kandi Imana yo mu ijuru izakugororera, izaguha ibikwiranye n'imirimo uzaba warakoze. Wirinde kuzicuza rero. Kubiharanira nta kundi ni ukwirinda icyaha, ni ugushaka Imana, ni ukwihana ugakizwa, ukajya mu mubare w'abakunda Imana, ukajya mu mubare w'abashaka kuzajya mu ijuru. Imana yo mu ijuru izakugirira neza. Muze twumve ijambo ry'Imana, muze dushake Imana, muze dukiranuke, dukore imirimo yo gukiranuka, twirinde ibyaha, dukorere Imana, nayo izaduhemba mu buzima bwacu bwose. Ntabwo tuzigera twicuza nitubona igihembo cyiza Imana yageneye abayikunda. Imana yo mu ijuru ikomeze kubaha umugisha kandi ikomeze kubaha ibyo muyifuzaho byose, ibambike imbaraga, ibahe Umwuka Wera, ibahe imbaraga zo kuyikorera kugira ngo namwe muzabashe kuzabaho, ntimuzabe muri ba bandi bazicuza iby'ubuzima banyuzemo, ahubwo muzabe abo gushima Imana, muzabe abo kuvuga ngo: "Mana, wagize neza kunyiyereka, Mana, wagize neza kunyimenyekanisha, Mana, wagize neza." Kubw'ubugingo buhoraho uzaba ubonye, nawe bizagutera gushima Imana, kandi uzavuga uti: "Nagize amahirwe n'umugisha kuba narabashije gukurikira Imana." Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Ibi by'Imana tubamo, ntabwo uyu munsi wa none wahita uvuga ngo ubonye umusaruro wabyo, ahubwo igihe kizaza niho uzabona umusaruro ugaragara. Ariko n'uyu munsi bitavuze ko wabona umusaruro, kuko abanyamahirwe ni abantu bakorera Imana, abazi Imana yabo. No muri ubu buzima busanzwe bagenda bakomera, imibabaro iraza ikabacaho, ibibazo bikaza bikabacaho, Imana ikabarinda, ikabagirira neza, ikabaha izindi mbaraga amaso yacu atabasha kureba. Mwene data rero, nakubwira ngo nawe komera, kuko ntuzigera wicuza nukurikira Imana. Amahoro n'umugisha nibyo mbifurije. Shalom.